Inshuti bavandimwe muteraniye aha ngaha, njyewe ni Charite Mubangizi Kushemererwa. Amazina yo niswe n'uyu mukecuru turimo gutaramira uyu munsi, kandi kubera yuko yari umuntu wishima cyane, izina Kushemererwa nicyo rimenyesha ko yishimaga kandi yakundaga ibyishimo. Uyu ni mama wanje, niwe namenye kuva mvutse nk'umubyeyi, kandi nkaba nishima yuko Imana yamumpaye ari umubyeyi wanje. Rero ibyo navuga kuri uyu mukecuru nka mama wanje kandi nk'inshuti ni byinshi cyane, ariko mu magambo magufi navugamo bike, ariko bitwarira hamwe icyo nakabaye nsobanura nk'umwana uvuga ku mubyeyi. Mama wanje icyo nabanza kumuvugaho ni urukundo. Yari afite urukundo kandi ruhebuje, kubera yuko ntabwo yakunze abana be bonyine bo yabyaye, ariko urukundo yaruhaye abana bose, abagabo, abagore, abakecuru, buri wamuzaga iruhande wese, kandi wabaga atamuje iruhande yaramushakaga kubera urwo rukundo, akagira ngo amwiyegereze, kuko atashakaga kubona hari umuntu ufite intimba ku mutima ari muri iruhande. Noneho bikaba byaratumye aba nyina wa benshi cyane. Kubw'izo mpamvu nabo yarazi n'abatarazi bakajya baza, kubera ko bumva bashaka kugira ngo babone urwo rukundo, wenda aho urwo batakabonye ahandi, wenda n'abandi bafite abamama urwo rukundo batashobora kurubaha. Ariko uyu mukecuru urukundo yagize, kandi ndashimira Imana kuko njyewe nabanye nawe igihe kirekire cyane, nkimara no gushaka, aho nabyariye abana banje bose niwe wabareze, niwe wabanye nabo. Urwo rukundo mbese njyewe ruranyinjira cyane, mbona ngo nanjye nicyo kintu nifuza mu buzima, kugira ngo nzagire amahoro, nzagire ibyishimo. Ni rwa rukundo rero nakubwiraga, urukundo rwatangiye nkiri umwana mutoya, noneho nkajya mbona tuza turi abana benshi, ahubwo njyewe nakuze hari abana ntazi ko atari aba data nangwa ba mama, kubera rwa rukundo. Kuko twabaga tuvuye no ku ishuri, abana bakabanza bakanyura mu rugo, kuko bazi ngo bari buhasanga icyo kurya. Noneho rero kubw'iyo mpamvu nkabona ntabwo atari twebwe abana twasohoka haza abakuru, ukabona urukundo rw'abafitiye ni nk'urwo yaradufitiye twebwe abana batoya. Noneho nanjye muri abo bana, muri ubwo buto bwanjye, nkura mbona ngo ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo umuntu ufite urukundo ku mutima aba afite byose. Kandi umuntu ufite urukundo ku mutima aba akunda Imana, akatwigisha gusenga, tukajya kutwicara akatwigisha gusenga, akatwigisha kuririmba. Yakundaga kuririmba cyane, kandi indirimbo z'idini, atari ukuvuga ngo ni izindi ndirimbo, we nizo yari afite mu mutwe, kandi akaririmba, tukabyina, tukishima, tugasanga mbese umuntu wo turi kumwe nawe ari buri umwe wese yakwifuje, nk'umwana muto ukiva ukiri mu myaka mitoya, abone ngo akuze mu mutima, nangwa se mu buryo yakumva ngo nta mpamvu nawe atakura afite uwo mutima nk'umukecuru aba afite kuri we no ku bandi bantu bose. Urugero rwiza namwigiyeho rero byose biri muri urwo rukundo. Urugero rwiza ni urwo kugira ngo umuntu wese uje agusanga uzajya umwakira nk'uko aje, ntukamurebe ngo uvuge uyu nguyu ntabwo ari buzi wanjye, uriya bari buza. Umwakire nk'uko aje, umwemere nk'uko aje, kubera ko uwo muntu buje mu buzima bwawe iba ari marayika y'Imana, ari we Imana yari imukoherereje kugira ngo hari ibyo wamufasha bibundi byakabaye bimuzanira nko kutamera neza mu buzima bwe. Noneho ubutumwa bwo shyira mu bana bato ni ukugira ngo abana tumenye ngo
buri muntu wese ukuri iruhande ntukamurebe nk'umuntu mubi gusa urebe ibibi byakora, ahubwo ujye ureba ikintu kimwe cyiza cyabakoze aba ari cyo utangiriraho ko kubaka urwo rukundo rw'Imana. Kandi ubwo abaje kugira ngo n'icyo ngicyo cyubona ngo ni kibi, ushobora kuba ari wowe Imana ikuzaniye kugira ngo uzagihindure kimubere cyiza kandi kimutware imbere nk'urubyiruko, nk'uko twakabaye tubwira abana b'urubyiruko muri iki gihe. Ariko we nk'umukecuru icyo nakongera kumuvugaho kindi, urwo rukundo rurimo ubuntu. Uyu mukecuru yagiraga ubuntu. Umukecuru ubuntu bwo yagiraga muri rwa rukundo rwe, yarakundaga noneho we akaniyibagirwa, mbese akaba yaguha n'aka kenda yambaye agasigara yambaye ubusa, ariko kugira ngo arebe ngo urishimye, kugira ngo ibyishimo byawe nawe nibyo bimushimishije, akabona ngo icyo afite cyose afite kukigabana n'undi. Noneho nkibuka ubwo tukiri batoya nyine, bakuru banjye bamazeho gukura, bashobora nko kugura umunyu, noneho bawuzana mu rugo, nubwo yabipa kimwe, yagera mu rugo mama agatangira kumenya ko n'umuturanyi nawe nta kunya afite ko kurya. Ipa kimwe akaba yayigabanyiriza nk'abaturanyi bose bamuri iruhande, kugira ngo buri mwe agire icyo yabona nawe yishime hamwe nawe. Noneho nibwo buntu bwa mama rero ubwo ngubwo. Rero musezera reka mbanze muririmbira indirimbo iyo yakundaga, kandi na papa yarayikundaga cyane. Noneho yabashatse kumwibuka, nawe yabaga ari aho ngaho, kuko yabaga ari aho akamutekerezaho, ariko yamutekerezaho agatekereza kuri iyo ndirimbo yo yakundaga. Noneho tukayiririmbana hamwe, n'ubu ngubu twazaga kumureba iyo ndirimbo akayiririmba. Dore umutako mu bakobwa, dore urugero mu bagore, dore inyenyeri yora, ni Mariya umutoni w'Imana. Iyo ndirimbo nuko papa yakundaga cyane Bikira Mariya, na mama akunda Bikira Mariya, niwe bambazaga buri gihe mu buzima bwabo. Noneho Bikira Mariya akaba yarabaye umubyeyi, naho papa yaviriyeyo abana nawe. Niyo mpamvu ubona no ku masaha ye ya nyuma ari we yiyambaje Bikira Mariya, ati Bikira Mariya umbe hafi, ushyire mu maboko yawe. Niho rero nkaba njyewe nkanjye wabanye nawe igihe kirekire, nzi ibyo akunda n'ibyo adakunda, nuko umusengera. Amasengesho turacyamusengera, twongera kumuragiza Imana, tumashyira mu maboko ya Bikira Mariya nk'umubyeyi, yongere kumufata, amurere, amushyire mu gituza cye, yumve ngo urukundo rwe yakunze abandi, nawe Bikira Mariya niwe mubyeyi, kandi amugeze ku mwana we Yezu, agire kwishima, ibyishimo bye bigume biri bya bindi nyine, kuko tuzi ngo twebwe nk'abagatulika turemera ngo aracyariho, ni muzima, ari kumwe natwe, kandi natwe ibyo byishimo abiduhe nk'abana n'abuzukuru n'abuzukuruza. Umuryango we ukomeze urebere kuri ibyo byose byanyuzemo. Noneho nkaba nifuza ngo Imana mwakire mu bayo, imuhe iruhukiro ryiza. Yego, ndabashuje bavandimwe mwateraniye ahangaha gusezera kuri mama wacu. Mu mazina nitwa Mariya bene Gusenga, nkaba ndi umukobwa we mukuru mu bakobwa. Mama rero, mama yari umubyeyi ukunda abantu nk'uko abandi bose babivuze. Mama yari umuntu ukunda abantu, akaba ari umuntu ukunda Imana, akaba ari umuntu ukunda gukora ibintu bye, umubyeyi udashaka kwicara hamwe, buri gihe akaba afite ikintu cyakora. Mama akaba yari umuntu ushoboye kureberera umuryango we mu buryo bwe bwose ashoboye. Twari mu buhunzi, nta kuntu dufite, nta byo kurya, nta byo kunywa, ntaki, ariko yakoraga uko ashoboye kose, akamenya ngo
abonye icyo kurya cy'umuryango we, akaba yagenda akajya guhingira abaturage ariko kugira ngo umuryango we ubone uko ubaho. Mama yari umuntu ugira isuku cyane cyane kabisa, inzu ye warayinjiraga nyine ukabona irateguye, no mu bukecuru bwe ikintu yitagaho ni isuku cyane. Abantu bose barabizi ko mama yakundaga isuku, akaza yasanga yuko yakoze ibintu bye atari ko bimeze akongera akabisobanura, yaba afite imbaraga badafite imbaraga yarabikoraga, ukabona bishyize ku murongo nk'uko abishaka, kandi akaba ashaka kugira ngo twebwe nk'abakobwa dukomeze iyo suku, nubwo tuzava aho ngaho tuzagenda tukabikora imbere no mu mago yacu. Mama yari umubyeyi wakira abantu, yagiraga urukundo rwihariye, n'abandi babivuze ariko nanjye ngomba kubivuga. Ntabwo twabanye cyane, twarize tujya mu, yaratureze neza nk'uko yari ashoboye, aradutangirira na papa bose baradutangirira, dushobora kwiga tujya mu mashuri, tukajya tuza mu kiruhuko. Waza mu kiruhuko ubwo muri busubireyo hagombaga kuba pocket money, wenda papa akadusanganya yabaga afite, ariko nawe kumwihariko wajya kugenda ukabona agopfunyitse akantu, atakangaka nako gukora iki, akangaka nako gukora iki. Ndabizi ibyo papa yabahaye ntago bihagije, ariko ngaka kandi mukagenda akabapfunyikira ibyo yapfunyikire byose, mukagenda mukajya iyo mujya, tukamusiga aho ngaho mu rugo wenyine. Ariko ubwo nyine twaza no mu kiruhuko mukicara hamwe mukaganira, akababaza ibyo mwakoze, akabaza ibyo mukunda n'ibyo mudakunda, byose mukajya aho ngaho. Mbega ntabwo twabonaga ko ari n'umumama wacu, twateranye twese, twicaraga ukabona twese ni nkaho turi hamwe tungana nawe. Mbese mama ikindi yakundaga kubyina no kuririmba. Ngewe ku bwanjye nabaga nje mu holidays, yari abizi yuko nimba mpageze arajya guhamagara abantu bose b'abaturanyi, Mariya yaje nimuze mujye kumuramutsa. Yahagera ubwo tukarara turirimba, tukarara tubyina, kugeza mu gitondo. Mama yagiraga umutima yihariye wenyine, umuntu sinzi ukuntu umuntu n'ibyo ngibyo. Hari undi wabivuze nabyo, ikintu cyo gukunda abantu bo hanze, ikintu cyo kugabanya ibintu byo mufite, ibintu niba hari ikintu muhaye agomba kugira ngo ashake agabane na mugenzi we. Ndabyibuka ndi mu sekonderi, naje kuruhuka, nazanye isukari, nazanye n'umunyu. Noneho kubera ko nari nzi yuko biri bugere mu rugo, yarabitangaga tugasigara nta n'ikintu dufite. Icyo nakoze, nafunze isanduka yanjye igifunguzo ndagihisha. Mama yaraje ashaka inyundo, yica isanduka yanjye, abikuramo byose, aragenda abiha ba neighbor. Nararize nshaka no kumutuka. Ndavuga nti mama, koko ibi bintu uzi ko tumaze iminsi turya ibintu bitagira umunyu, nari nkuzanye none wawuhaye abandi. Atari ko se, ati umukobwa wabaye ute? Ati ntabwo dushobora kurya twenyine, ati ubu niturya twenyine nugenda ntuzabona ibindi byo uzana kugira ngo tubashe kubigira. Ati so naho uzajya hose menya gusabana no kugabana n'abandi icyo Imana iguhaye. So icyo nababwira ni ukuvuga ngo mama urukundo rwo asize turugendereho, dukomere, turebe iyo nzira yo yanyuzemo, tugerageze kuyikurikiza. Na nicyo akaba ari nacyo cyari kimugejeje aho ageze hariya. Ni urwo rukundo no gufatanya n'abavandimwe, no kumenya gufata abantu bose akabafata kimwe, nta mwanzi yagiraga mama ubuzima bwe. So natwe tugerageze ukuntu twaba inshuti twese nk'abavandimwe, tugerageze gukurikiza ibyo yatubwiye, kugira ngo dushobore kugira ngo tube hamwe,
natwe tubone urwo rukundo yari afite, tukomeze iyo nzira yo gukundana no gufashanya n'abavandimwe, kandi tumenye ngo aho ari nawe araturebera kandi aradusabira, kandi arashaka ko dukomeza tukabana nk'inshuti n'abavandimwe na bashiki n'abasaza, tugumye mu isako imwe adusizemo kandi azagumye akadusabira. Mama, ugenda amahoro, ndabizi ko ugiye kwa Bikira Mariya nk'uko wamukundaga, ukomeze ibyo wari wakora, ukomeze gusenga, ukomeze kudusengera natwe kandi tugusengera, ugende neza, wicare neza mu rugo rw'Imana mu ijuru, kandi uturebe aho turi buri umwe wese, umukomeze umutima kugeza igihe tuzagusangira mu ijuru. Mwiriwe inshuti bavandimwe baje kwifatanya natwe mu kwiherekeza umubyeyi wacu. Ngewe banyita Consolata, mfite amazina menshi, banyise amazina menshi. Consolata Mukansoro Iribagiza ni Ryabarisa, ayo ni amazina namwe nayiswe na data na mama. Ya data na mama ni Iribagiza Mukansoro Consolata. Ntabwo biba byoroshye, ariko umukecuru yadusabye kutagira akababaro. Umunsi yatabarutse ntawe ugomba kubabara, ntawe ugomba kurira, ko ntabwo biba byoroshye, ariko nyine tugomba gukomera. Ngewe rero mama twaraganiraga, mama twabanye igihe kinini kiruta icy'abandi, niko nabyita. Twabanye ndi umwana mutoya, tubana ndi umuntu mukuru, tukararana igihe cyose nyine. Aho yabaga ari nanjye mpari, twararaga ku buriri bumwe, nkamupfumbata nawe akampfumbata. Ngewe ubu nzi ukuntu amashereka aryoha. Naronse nshyitse imyaka 5 yonka, 5 rwose. Hari igihe narwaye ivunja, bagiye kurihandura ndashya imigeri. Ndashyize imigeri, ati izire mwana wanjye. Nuko anyicaza ku bibero, amibere ukuguru nkukira y'ivunja bararihandura. Ubwo murabyumva ngo urukundo rwa Virginia. Yajyaga akunda nyine, twajyaga dukunda kuvugana kuri telefone aho yari yararwariye, nyine yahamagara nkamwitaba, ni muri aho Virginia. Ariko nyine kubera ko yari umubyeyi, ntanyita izina, turaho umwana wanjye. Urumva igihe ntishimye akabyumva mu ijwi, cyangwa akabibona tuvuganye nyine turebana kuri telefoni, wenda hari nk'uwagiye kumusura. Rero ngewe mukecuru, umubyeyi araryoha. Umubyeyi araryoha cyane. No ku isaha ya nyuma nabonaga nyine ngiye nari ngifite icyizere ko mama azakira, tukongera tukaganira, akambyinira nk'uko yambyiniriraga. Ariko igihe cye nyine cyari gishyitse, ariko ntabibona. Ntabwo nabonaga ko nari mpari. Imana yarafashije mba mpari, ndamureba akandeba, ariko we nyine nk'umubyeyi yariyumvaga. Ngewe mu buzima bwanjye ntabwo nari nakabonye umuntu urembye ngo tuvuge nk'umuntu ararembye. Yego yari arembye, ariko nkumva ntacyo. Nintaha mu gitondo ndi bugaruke nkamusanga, nkamureba. Umubyeyi araryoha.
rero ngewe ikintu cyo nababwira kuri mama yagiraga ibintu byinshi byiza. Icya mbere, mama yari umunyabwenge. Mama yari afite ubwenge bwinshi buruta ubw'abana be buteranye bukaruta n'ubw'abuzukuru. Yari afite ubwenge bwinshi mukecuru. Icya mbere, yari azi kubana no gusabana, akamenya kubana n'abantu. Nanjye rimwe na rimwe akambwira ati ujye wifata neza ahantu hose uba uri, wifate neza mu bandi bantu uri kumwe nabo. Nyine tukaganira, twaraganiraga, twabonaga umwanya tukicara tukaganira byinshi byo ntababwira hano. Icya kabiri, mama akagira ubuntu bwinshi, bwa bundi bushobora no gutanga n'ibitari ibye. Mw'abantu mwe, mukecuru yagiraga ubuntu. Ukaza uje mu rugo, uratashye, hari ako wahashye ukagashyiraho, waruhuka wagaruka ugasanga ntagahari. Ese byagenze bite? Ariko se mwebwe muzarya mwenyine, mujye muha n'abandi birire. Urumva? Mama yashoboraga gufata nk'ijipo akayiha nk'umuntu w'umugabo kuko adafite icyo amuha, ariko akamwihera ya jipo ngo nawe azagenda yiha undi muntu. Rero ikintu cyo tuzibukira kuri mama ni byinshi. Yajyaga yicara akadukorera ibintu ahantu ho yabaga ari hose, haba mu bantu bateraniye mu bintu by'urupfu habaga hasusurutse, harasusurukaga pe. Mu bantu bamuzi, yazaga nk'ahantu nyine yatabaye bati Virginie yaraje noneho pe, ibintu bigiye kujya mu buryo. Akicara nyine akababwira amagambo bamara akababaro, abantu ntibaheranwe n'akababaro hari mama. Rero ngewe nkanjye na bucura bw'umubyeyi twaraganiriye, turaganira. Mbese nyine nge nanjye nkamubaza, ariko buriya muri mwese nta muntu wigeze agira umwete wo kumubaza uko yahuye na papa. Naramubajije, ariko se mama ngaho mbwira rero mama, ngaho mwahuye mute na papa? Arambwira ko bahuriye mu rusengero. Urumva? Ati twahuriye mu rusengero, ati kuko iso yaraherezaga mu kiliziya na mama ari umuririmbyi muri kwaya. Ibyo byose nta wari ubizi, nta muntu wari ubizi yuko mama yari umuririmbyi muri kwaya, papa akaba ari we waherezaga mu rusengero. Ati ngaho twahuriye. Naramubazaga byinshi, none se ko bavugaga ko kera babatereteraga, hanyuma we byagenze bitatu nyine. Ati ubwo nyine yambwiye ko nkunda ataza mu rugo kubwira papa, kuko mama yakuze atagira mama we. Mama yabuze mama we, nawe ari umwana mutoya, akurana na papa we na nyirasenge. Ibyo byose nyine yarabimbwiye, twaraganiraga. Hanyuma bigenda bite? Ati nyine bansaba mu rugo, ati ngewe ureba aha ngaha, ati abakobwa b'icyo gihe babaherekaga mu ngobyi, ati abandi bakabatwara ku magare, ati ngewe ninjye mugeni wagendeye mu modoka. Ise wabo yari afite se wabo ufite imodoka, ngo amutwara mu modoka bajya gusezerana kuri misiyoni ku Nyundo. Noneho ubwo nyine ambwira ukuntu yagendeye mu modoka ari umugeni, bajya bamaze gushakana na papa bajya gutura iyo ngo ku Kabaya. Mama twaraganiraga utuntu twose nkatumubaza, nta kintu natinyaga kumubaza, kandi nawe akambwira. Urumva? Ubwo nyine mpita menya yuko nyine yari umugore w'isezerano kwa papa. Nuko ejo bundi rero arwaye yarembye nyine, turindongera ndicara, ndabona ko ababaye, turicara, ndamubaza ko sema bya bindi byose byo yambwiye mba ndabyibagiwe. Ndamubaza ko mbona kuri iyi si, mbona utigeze unezerwa, ugiye mu ijuru Imana
ukakubaza ngo niki cyakunezeje mu isi, wayibwira iki? Niko njye ndabona ubabaye cyane. Arambwira ati ceceka, reka mwana wanjye ceceka, ati iyi si nayiboneyemo ibyiza byinshi. Ati cyambere, ati nasabye Imana umugabo w'isezerano iramumpa. Ati cya kabiri, ndababyara ndabarera muri mwese ntawe ukigwa mu ziko. Ati cya gatatu, nurira indege njya mu Burayi. Ati cya kane, turi kumwe nubwo muba muri kure ariko nzi ko muhari. Urumva, numva mukecuru afite rezo, kuko njye nabonaga babaye nkumva ashobora kuba yaraniyanze, ariko yanyeretse yuko reka aracyafite muraro. Mama yagiraga muraro nk'iy'umwana w'imyaka 18. Yagaga yumva ko agifite imyaka myinshi yo kubaho imbere, akakubwira ko azakira tukajya Kampala. Urumva yajyaga akunda kugenda kudusura twebwe abana be bataba muri iki gihugu, akaza Kenya, akaza Bugande. Hanyuma muri uko kuza akaza kureba uko tumeze, ariko kubera ko yagendaga kandi azi nuko gupfa bibaho, ndambwira ko nk'uko kubugenda koko nk'ubu munsi waguye mu Bugande tuzagushyingura he? Ati umunsi naguye mu Bugande mugomba kunshyira mu ndege mukajya kunshyingura mu Rwanda. Ni mu ndege? Ni gihe se tuzaba tudafite amafaranga yo gushyira? Ati ngomba gusubira kuzagaruka mu Rwanda uko naje, niba naraziye mu ndege nzagaruka niyo n'indege. Urumva, mwumva mu bintu byose umukecuru abavuga afite rezo. Urumva rero muri ibyo byose ko yari afite n'urukundo rwo gukunda igihugu, yumva atifuza yuko uko byaba uko ariko kose atagomba kugwa mu mahanga. Niyo yagwa mu mahanga byatewe na gahunda z'Imana, atagomba gushyingurwa mu mahanga. Ibyo ngibyo twari tubizi. Ikintu nakundisha abana bato, icya mbere ni igihe umuntu mukuru igihe ari kuvuga tujye dutega amatwi, tubaho umwanya, kuko ibyo baba badusangiza n'ibyo nabo bashangizwe n'ababyeyi babo, kandi n'ibyo baba babona ko ari ibintu bidufitiye akamaro, kugira ngo two guta umuco, two guta umurongo, tugire urukundo nk'urwo badukunze, natwe dukunda abacu nabo bazarukunda ababo, ababo nabo bazarukunde n'abandi. Virginie, icya mbere ni uko tuzagukumbura nk'umubyeyi, tuzamukumbura pe igihe cyose. Hari ibyo tuzatwibuka tubabare turire, hari n'ibyo tuzatwibuka duseke. Rero mubyeyi, nkwifurije iruhuko ryiza. Twese turabizi yuko ugiye mu ijuru ni iryawe, kandi ugiye, Imana yaraguteguye, Imana yaguhaye igihe cyo kugira ngo uyigarukire. Kandi kuko aho wari ushyitse wari waragarukiye Imana. Abo bumvaga wenda bari bafite akabazo, mwari kosoye. Rero mama, Imana iguhe iruhuko ridashira mu ijuru. Tuzagukumbura, tuzakubuka igihe cyose, tuzagerageza no gutera ikirenge mu cyawe. My name is Alma Tukunda Wabanjizi. I am the granddaughter to Jaja Muzungu, Virginia. And I take this opportunity, first of all, to thank God for who He made her. It has been a rough journey, at the same time a very smooth journey for her. She has not only been a grandmother, she has been a mother, she has been an auntie, she has been a role model, she has been an advisor, she has been everything one could wish to have. She has always been there for us, in sorrow, in goodness, in happiness. She has always been there to lift us up and lighten up our moods. Since my childhood, in fact, since I was given birth to, she would take care of me. She raised me. She taught me how to
how to build up wisdom, how to build confidence. So many laughters were shared, so many conversations were shared, and it was a really nice journey. It was a really nice moment with her. I remember the times she would go to shower and after she would call me to smear her back. And while doing that, all we do is laugh. And she would teach me how to do this. No, do this, smear here, smear there. No, do it like this. And it felt good. It really felt good. Because I would be the person she would always call for me to do that for her. And I miss that moment. The times we are bored, we run to her house. We just sit there and laugh. She tells us her stories. She plays with us. It was a really, really good moment. The times she would cook for us, she really prepared very, very good meals. You would sit on the table and eat her meals and be like, oh my God, it felt like heaven. She taught us how to be neat. She was a very, very neat woman. She was clean. Everything she would do was just amazing and incredible. You would look at her and be like, wow, I wish I would be like her. When I grow up, I want to be like her. She was a role model to each of us. She taught us how to build our strength in Christ. She taught us how to be confident. She taught us how to grow up morally well-built children, because we are the ones to represent her in the near future. So as we grow, or as time moves by, and we sit back and remember everything that we had with her, it is a very, very good memory to keep and one to remember, because she has left a very good impact on us. And she holds a very, very big spot in our hearts. Because she was a miracle worker, she was a generous woman, she was an honest woman, she was a very prayerful woman. And of course, one would want such a person. So yes, it's a very, very sad note to hear that we have lost her, but God made it this way. And He did it in a willing way, because she was very, very generous, and she was a very, very amazing woman on this planet. She did what she could. She raised her grandchildren, she raised her children, and she left a very big impact behind. We as her grandchildren see her as a legend, because she has really moved those years. She was a fighter, she was a warrior, she was a conqueror, she was everything. And one statement she would always tell us: when you always feel down, know where to find me. When you always feel down, just remember you have me. Call on to the Lord. When you feel down, come and sit beside me and we laugh it out. That is what she would always tell me. So, she carries a very big heart in our family, because she built wisdom, she built the spirit within us, she built the love within us, she built that gift of unity within us. All I can say, having her in our family was a very big blessing, and it will always be a very big blessing. And what I will always miss of her is her words of wisdom, her great meals she prepared, the laughters and the joys we shared, and a little message to the young ones:
always and always cherish the small moments you have with the family. Whether grandparents, whether parents, whether siblings, always build the love and unity between each other, because that is what holds us together and that is what drives our future. May her soul rest in eternal peace, and she'll always be remembered in our hearts. Greetings, my name is Angela. I'm a daughter to Rosemary, and Jaja was my grandmother. Allow me to read the tribute. My grandmother was a beautiful woman, inside and out. She taught me what love, kindness, and caring truly look like. Whenever I visited her, we could sit and talk. Most of our conversations were simple, sometimes just a few words in Kinyarwanda and Kiswahili, and other times her attempt at speaking Kiswahili would leave us both laughing. Yet somehow, we always understood each other, and that was enough. I remember one time when Grandma and I were laughing after one of our conversations. Uncle Alex noticed and asked what we have been talking about. The funny thing is that I didn't know. I couldn't explain it, because through the talks, her navigating, speaking Kiswahili and me Kinyarwanda, that created a bond. But looking back, I realized that our bond was never about having the long or perfect conversation. It was about love, understanding and enjoying each other's company. I will always cherish the memories we shared. I was proudly her little partner in crime. When my mom was the one who was a strict one. I think she's also still strict. But I know when Jaja did something wrong, she used to tell me not to say a word and keep it to myself. Those moments may have seemed small, but they become some of my most treasured memories. She cooked such delicious food, and I remember at that time I was at, I think I was in my college years. I remember when she was in Kenya, I used to make sure I go to school, and the thing that made me come back early is just knowing that Grandma is around and she has cooked, so I know I'm going to eat well. One of the things I admired most about Grandmother was her faith. She prayed the rosary every day, and through her example, she encouraged me to do the same. She showed me that prayer was not just a routine, but a source of strength. Her devotion left a lasting impact on my life. And whenever I pray the rosary, I will think of her and be grateful for the example she set. There's so much I would like to say and so many feelings that words cannot fully express. What I know is that I'm grateful for her love, her wisdom, her faith, and the example she has set. Thank you for the love, Grandma, your laughter, your prayers, your meal, the beautiful memories you gave us. Thank you for teaching me what caring and love truly looked like. I will carry those lessons with me for the rest of my life. Rest peacefully, Grandma. Bizu bizu. Muraho. Nitwa Nkanika Jean Bosco. Ndi umuhungu wa mama ariwe Virginia. Icyo navuga kuri mama nuko yari umuntu
navuga ko yari intwari. Kuva mvutse nta wundi mubyeyi nzi, nta wundi mubyeyi wandeze ni mama. Kandi yandeze mu buryo butangaje, kuko nk'uko bashiki banjye babivuze cyangwa bakuru banjye babivuze cyangwa bazabivuga, nuko uko twarezwe nk'abantu b'umuryango, ugiye usanga ari nka mugari, kuko mama yakundaga abana cyane. Nta nubwo ari abana yabyaraga gusa, n'abo mu baturanyi, abantu twaturanye barabizi, abuzukuru byari akarusho, bari bazi ko ari we byajya bafite wenyine, nubwo hari abandi bandi, ariko we yari inshuti yabo. Kuko uko yari ateye, mama uko yari ateye, yagendanaga n'urubyiruko, akagendana n'abantu bangana, akagendana n'abantu aruta, abo yumva indimi zabo, abatazumva, bakaba bacana n'amarenga ariko bagahuza, ugasanga bafitanye urugwiro. Niko mama yari ateye, uko mbyumva cyangwa nabyumvishije no mu buto bwe, ngo nuko nguko yari ameze. Yarangwaga n'urukundo, akigisha urukundo, agakunda, akabigaragaza. Aho mwibukira cyane ntabwo ari uko yari arwaye cyangwa aho yari ari, nubwo wabonaga nta ntege afite, ariko yashakaga kumenya uko abandi bantu bameze. Nkanjye najyaga nkumva arampamagaye aho yarwariye hariya, ati ntabwo uri buze kunsura, atari kuba bayite. Nkamubwira nti rero ndaza, kuko kumuhakanira byarangoraga, bikajya kungora. Najya kumva arongera ahamagaye ngo ariko ngo niba nta tike ufite ngo uze kunyaruka ndagushaka ngo ndayiguha. Ukibaza se umuntu uri kwa muganga, nanjye ndi hanze aha ngaha, agiye kumpa itike ngo njye kumureba? Kubera ni rwa rukundo nakubwiraga, ni rwa rukundo nababwiraga. Yari afite ukuntu yumva abantu kandi akabafata bitandukanye. Sinzi niba ari uko nari muri hafi ayumva ko muri hafi, ariko urukundo yangaragazaga najyaga nkumva yarugaragarije n'abandi bose, n'abantu babanaga hariya. Icyo navuga, umukecuru yari uwacu twese, yari uw'igihugu. Uko yakundanaga yasize aturaza urukundo, aba ariko tuzakomeza, ari abo tuva indimwe, ari abo umuryango mugari wose. Dukomere, twihangane, dukurikize amabwiriza ye yaduhaye, dukundane, dufatane mu mugongo nk'uko byagendaga umukecuru akiriho. Ndumva ari ryo somo duhaye, kandi Imana imwakire mu bayo, aruhukire mu mahoro. Mwiriwe mwese, amazina yanjye ni Ingabire Mulisa, ndi umwana wa Mulisa, njyewe Bucura. And yeah, most of my memories of Jaja came from my childhood. She used to sing songs with me, as I'm sure she did for all of you as well. Twajyaga tubyina, tukaririmba, tukanakina football. Believe it or not, she could play. Akaririmba ati yewe Ingabire, Imana yangabiye. And a couple days ago, it dawned on me that the realization that I won't be hearing that song anymore. And it's little things like that, you know. The shirts, Adoda, she would sew shirts for me. I remember one in particular for the Brazilian national team that I really liked. I don't know if my mom still has it, Tariko. It's the little things like that which
you know, I'm pretty sure all of us are going to miss. And unfortunately, I can't be with you guys in these sad times, but I also can't imagine what it's like to lose a mother, for those of you who have. So for my father, all his siblings, I just want to extend my condolences. I pray God will help you deal with this pain and give you the strength to get through this grievous moment. But ndabasengera, murambabarira, Kinyarwanda cyanjye kirangora, so for those of you who understand English, you'll explain to the rest. Ariko murakoze cyane. Bonjour Maman Rose et bonjour à toute la famille. Aujourd'hui, je parle au nom de mes frères et de mes sœurs pour vous présenter toutes nos condoléances. Et personnellement, je voudrais raconter une anecdote avec Djadja. Quand j'ai commencé ma profession de kiné, j'avais pour habitude, tous les mercredis après-midi, aller chez Maman Rose pour soigner Djadja. Et à chaque fois que j'arrivais là-bas, la première chose qu'elle me demandait: est-ce que tu as bien mangé? Est-ce que tout va bien pour ton travail? Attends, avant de commencer la séance, mange d'abord. Et en plus, elle participait à tous les exercices. Et pour moi, Djadja, c'était ma deuxième grand-mère. Et aujourd'hui, ça me fait vraiment du mal de l'avoir perdue. Voilà. Et je vous présente aussi Virginie, ma compagne, qui a quelques mots à dire. Elle n'a pas connu Djadja, mais... Je ne connaissais pas Djadja, mais voilà, je pense fort à vous et je suis de tout cœur avec vous. Voilà, on vous envoie des gros bisous. Et merci et bon courage à toute la famille. Merci. Rugondo rwa byano